go. Reka tubasuhuze mwese bakunzi ba Hobe Australia aho muherereye hose, ni muri kumwe nanjye MC Lilioze ndetse turi kumwe hari inyuma mu marido. Ntago njye mvuga umuntu ufite ubwanwa kirazira gute se, ariko yarwaye nk'ibicurane byahindutse ushaka kumubabarira. ako mvuga umuntu ufite ubwanwa koko nkamuvuga mu izina, ariko muhumuza Stizon ako cyangwa kubera ko mvuga izina ryawe neza niyo mpamvu ushaka ko nkuvuga. Ivuga ariko umuntu w'umugabo ubundi arivuga niko bigenda. Urakoze cyane. Bantu mudukurikiye, hari publicity igitangira ivuga ngo uribuka mu gihe cya corona bantu mukiri mu mirimo, uzi ko umutima wahita gutera ukavuga uti kabaye ngo amasaha yageze. Bantu rero mudukurikiye turabasuhuje aho muherereye hose mu ntara enye z'igihugu, wongereho umujyi wa Kigali ndetse n'abari hanze y'u Rwanda. Iyo tuyita intara ya gatandatu, wari ubizi? Burya se niko bigenda cyane. Okay. Diaspora. Okay, abaherereye hanze y'igihugu Yes. nibo bari kuvuga ku ntara ya gatandatu. Reka twongere dusuhuza abantu badukurikira cyane bo muri Australia. Nkuko mubizi rero iyicano n'urabyumva ko ari Hobe Australia byanze bikunze, ariko se ubundi hobuze ikintu bivuga muhumo cyangwa uburaho gusa. Afrika nkunda abiwacu muraho. Hobe wagira ko ariko nkaririmba ko kuririmba ntabyo uzukabyanjye. Ngewe ndi urugero rwiza rw'umuntu uririmba nabi utazi kuririmba. Aha, nkunze kubizi cyo wemerera nukubizi. Undi aravuga ngo hobe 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 abiwacu muraho. Ntabwo mwigeze munyishyura ayo kuririmba nshuti yanjye. Aba manager mukurikiye muri Australia n'abari hafi yaho, nyamuneka dore impano, dore talent. Really? Oya. Irimo irapfa ubusa. Okay. Kuba yobye kariyeri. Nabyo njyewe ndi mu murongo. None se Karasirasi yatangiye ari umunyamakuru bikarangira narigize ngo baye nka Nsengiyumva cyangwa Austin Isakora itangazamakuru anaririmba. Nsengiyumva rero ufite indirimbo aheruka gusohora avuga ngo turi mu munyenga. None nawe muri mu murongo. Hari undi muntu wa mukobwa waririmbaga ngo dore imbogo dore imparararara. Ubonye ko afite indi ndirimbo ya kabiri cyashya. Ari gukorana n'uwitwa niba ari Muvunyi Nemi. Gutya bintu nk'ibyo. Meruka inkuru ze zarajemo saga ngo aba manager babirwaniramo n'ibiki ngo anasubira iwabo. Baramutwaye ajya kwiririmbira dore abari muri aya. Ntangereka ndiye ko nabashaka kwactinga nkabibara. Buri muntu wese afite impano ye. Abantu bw'ibintu bigira ba nyirabyo. Ariko ufite niyo kwambara neza. Really? Abantu mubireba. Erega niyo mpamvu banahisemo ko Lilioze kame n'ubundi ladies first. Okay, Imana ishimwe. Ariko ari wijya imbere ya kamera. Imana ishimwe kubera ko nambaye neza. Voilà. Ariko ushaka kuba ufite amafaranga muri iyi minsi. Yewe yitaho ntugire ikibazo kandi Imana iri kumwe na Imana iri kumwe nawe yitaho neza. Ariko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo abafite muheho n'abadafite. Ariko baravuga ngo abafite bazongererwa nshuti yanjye. Bazongerwa nyine kuko batanze. Nanjye urebye kugenza. Ariko rero ijambo ry'Imana n'ubundi riravuga ngo gutanga bizana umugisha kurusha guhabwa. Uzumve iyo utanze umuntu arakubwira ngo murakoze, ariko iyo uhawe sinzi umuntu waguha akakubwira ngo murakoze, ahubwo niwo ushimira. Yego. Haleluya. Amen. Muri na minsi mu muzangarima arafashwa sinzana ari gufashirizwa ariko ari gufashwa nshuti yanjye. Mwakira ijambo ry'Imana. Mu minsi iri imbere nimubona twafashe amafoto ari mu mazi magari muzamenye ukuntu byagenze. Ariko rimwe reka tuzakora ikiganiro tubwiriza. Ako wabwiriza ukabishobora. Ariko uzi ko ejo nagiye gusenga. Wibeshye. Mbara wibeshye. Ubwo ugiye kumubwira ngo nkubwire umurongo. Ngiye kukurahiza. Nkubwire umurongo nuzi nari ndi kumwe nawe. Ngewe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukarahire izina ry'Imana mu binyoma. Uyi, sino mu binyoma gusa. No mu busa. Ubwo ibyo ni ubusa rero waruvuze ntago byari. Nta kuri kurimo. Reka. Ejo nagiye gusenga. Shamu mu wibeshye.
wibeshya kuko birazwi ahantu waruri harazwi hazwi nande tubiceceke n'Uwiteka ahubwo ukomeza kumvugisha cyane none se abantu basengera ubundi abantu basengera iyo umuntu akubwiye ngo nagiye gusenga reka rero hari ikintu kimwe utansobanuriye ubundi wagiye gusenga cyangwa ubundi wowe wagiye gusenga ute ko umuntu asengera aho ari hose n'ubushobora gusanga urabona ukuntu wari utangiye kunyurira kandi inzira ubusa iyo umuntu akuyobeje nawe ujya muri ubwo buyobe bwe gato ubundi nyuma ukamukosora niko bigenda ufite nimero z'Uwiteka umuhamagare nagutsinze reka kuburana kuko ntuzi aho nasengeye none se uraburana iki azi ko ikiganiro ko tugitangiye murakaza imirimo yose mwerekejeho amaboko muyikorana umwete wasanga n'ubu ngubu ibyo ngibyo yabishyizemo umwete nta kintu narenzaho riri ni karite nziza reka yo kwemera kwiyakira dukomeze gushimira abantu mukunda Hobe Australia mugakunda Lili mugakunda Muhumuza tubibutse kujya kuri Instagram zacu mugakora follow kuri Instagram yacu ni Hobe Australia na Twitter ni Hobe Australia, Facebook ni uko bimeze ndetse na YouTube yacu nta masegonda 3 bigutwara gukanda subscribe nibuke gushimira abantu mwakoze subscribe ejo bundi twose Imana ibaha umugisha cyane aho mwakuye Imana ibongerere rwose erega kandaho byoroshye gukora subscribe kandaho kandi no kunzogera icyo bitumarira nta n'ikindi ko ntago tubigurisha ahubwo bidufasha kutwereka ko umuryango uri muraguka hari abantu barimo barakurikira ibyo dukora ndetse kandi iyo ugiye muri comments ukaduha igitekerezo bidufasha kuvuga ngo isaha tuzakosore dutubutaha ese tuzabashakira iki ninde mutumirwa mwifuza ibyo byose harya abantu bari muri Australia ngo Hobe bakurikiranira hehe radio yes buri kwa gatandatu na buri ku cyumweru kuri 98 n'igice kimwe 4EB FM kuri iyo minsi yombi no guhera saa 11 z'amanywa abari muri Australia ubwo mu Rwanda bari hano babayikurikirana sangahe biterwa isaha yose kubera ko ikiganiro kijya online ku buryo ugiye kuri website ya 4EB FM rwose usanga kiriho ukongera ukacyumva tubibutse ko byemewe no gutanga igitekerezo cyawe mu buryo byifuzamo dukomeze muhumu ufite iki mu ka box kawe nahoze mbona ufite ngewe nashaka ubundi kukwibariza ngo weekend yawe ngewe nagizemo ibibazo by'uburwayi n'iki ariko ntabwo byambuzaga roho nzima mu mubiri muzima wasenze guturwaye dukomeze rero natangiye koroherwa n'abadukurikiye barabyumva ko ijwi ritameze neza nk'ibisanzwe uvuga neza niyo warwaye ntabwo ridanangiye ndi kuvugira muri ntabwo byumvikana ariko nta kundi niko kwisi bimera weekend yagenze neza nk'ibisanzwe yawe yagenze ite yagenze neza rwose nta cyayibuza kugenda neza iyo umuntu ari amahoro hari umushuti wanjye yigeze kumbwira ngo nta mahoro yuzuye muri isi twabona ngo n'ubundi no mu gitabo cy'indirimbo bibamo hari indirimbo ikunda kuvuga ngo nta mahoro yuzuye nayo twabona muri ibaze ko iyo ndirimbo imufasha kugeza ubwo ahora abona ko nta mahoro yuzuye muri ino si twabona ariko njyewe nari mfite amahoro nari meze neza yamaze kwiheba avuga ati ntawe yuzuye ntabwo buriya ari ukwiheba ahubwo no kwiyakira wenda kuri we ntabwo ibyo bintu byo kwiheba no kwiyakira birimo udushobora kuba twarabivuze twiganirira ariko ubishyize muri rusange iriya ndirimbo ukayigira ubuzima ukayegereza umutima wahita usanga mu isi koko nta mahoro ahari yuzuye ahaba amen ntayo nese muhomo hari igihe ujya wumva umeze neza ijana ku wikwirirwa rwose ujya kurumbaza ibibazo byinshi ntayahari kuri wowe nabivuga kuri wowe ikintu navuga nuko mbizi neza ko ariko utangira hanze akuwe
Oya, ntago nagushyira hanze ngaho bivuga nyine umaze kuvuga ko ntayahari, nyine umaze kuvuga ko ntayo, bivuga ngo we nta na make ufite. Oya, nivuga amahoro ari make kwijana arahari, na ni kuko 0 combien ntago ibyo bihari. navugaga ayo yuzuye ntayo. Iyi si ntabwo rwose. Noneho ndasobanukiwe. Niba Ariko muntu nibura udukurikiye, igicura yafite. muntu udukurikiye, niba ufite amahoro yuzuye umeze neza, amena kuri wowe. Agiye gupfa. Oya, ntawe mbabarira. Kandi ari ku isi nta mahoro ahari yuzuye. Ku isi nyine hari abantu bakubwira ko uzi ko hari umuntu wigeze kumbwira ejo bundi ngo yageze muri paradizo. Ndahiro kure. Uwo ntago akiri ku isi, nyine yarapfuye. Nuze nta gihugu uzi hano ku isi bita ngo ni iki sezerano. Ba bantu bavandimwe bajya bavuga gutyo. Ni ikihe? Reka twikomereze ikiganiro. Ni ikihe kitubwire tukimenye aho yangomba kukimenya. Ntago nava kuri kamera za Hobe ntarakimenya. Abandi bazagishake cyangwa bazadushake tubabwire ku ruhande. Igihugu cy'isezerano ni ikihe? Aha. Nawe ugiye kuva nk'aba bandi ngo bagikuzimo baciye mu mazi. Ibintu mukorera uratubeshya. None ujya wibuka kera ukuntu bajyaga batubeshya ngo muraze hanze bodaboda ngo zavuye ikuzimu ngo baraza kuza kuzitwara nijoro. Ntabwo ibyo bintu bizi. Cyangwa ya minsi y'imperuka bajyaga bavuga abantu bakagurisha ikibuye ngo kigiye kugwa ngo kiraje. Ako twarabeshywe ko. Abantu nawe bamaze kukubeshya ko muri ino si hari igihugu cy'isezerano. Uzi kuba wari ufite nk'isambu n'udushyi twose tukuruhije imyaka nk'icumi ukaturya mu mezi 3 ngo wumvishe ubuhanuzi. Urabona ukuntu ejo bundi CP Kabera yavuze ngo urubyiruko rw'ino minsi ngo rumaze kwiheba, ngo ukuntu ruvuga ngo nta myaka 100 ngo ni yare. Kankubwiza ukuri, iyo biza kubaho itegeko rihana abantu barimo kwiheba, uriya mwaka nta muntu wari gusigara. Ni ukuri pe. Umuntu yarazaga hanze bodaboda amafaranga bakayamara, bari basigaye banga bazapfa ejo, akagurisha akanywa kavuga ati n'ubundi kibuye kiraje turarangiye. None hari n'ukuntu bavaga bati ntimubizi uko byagenze kwa Nowa na yankugeye ataha ati wahaye abakene n'ibiki ubwo akabara bitari ako mamara aha ako twarajijishijwe twarabeshywe. Ako ntacyo, ubuzima buracyakomeje n'ubundi turacyabeshywa, n'ubu turacyabeshywa muhumu, turacyabeshywa. Ariko rero niba batangiye kukubwira ko mu isi hari igihugu cy'isezerano, ntangiye kugiramo ubwoba. Hari ijambo rimwe nigeze gusoma ahantu riranyubaka, ni naryo rigiye kutwinjiza ku kiganiro cy'uyu munsi. Ni igitabo cy'umwanditsi umwe, ntabwo ngiye kubeshya abantu, birahari biranditse gusa ntabwo ndi kwibuka izina rye, ariko yaranditse ngo kuri iyi si tubamo ikintu gikomeye cyane twebwe nk'abantu dusabwa kwigirira, dusabwa kwigirira ni uguhorana icyizere. Kuko udafite icyizere burya waniyahura. Ese si byo bavuga ngo kwizera kurarema, uhora wizera ushobora kuba ujya mu bibazo. Niyo mpamvu buriya natangiye nkubaza nti se weekend yawe yagenze te? We yagenze neza, jye narwayemo ntabwo byari grave cyane, ariko ntabwo hose biba bisa. Ntabwo Munyarwanda aravuga ngo iminsi irasa ariko ntihwana. Ari wansekeje turi ahantu turi kunywa agafanta ngo rega ngo n'abagiye gushyingura ngo ari gihe bahura n'abagiye gushyingira. Sure. Ndabeshya se? Nagabeshya. That's life. Ngubwo ubuzima rero. Muri iki cyumweru tuvuyemo ngira ngo nabonye ari inkuru yasakaye hirya no hino. Hari umusore umwe wari ukiri muto witabye Imana. Abenshi bari bamuzi ku izina rya Kinyoni. Kinyoni. Ariko inkuru zavuzwe ni nyinshi, hari n'abamwibutse babimenya ari uko yapfuye. Ariko kuri kamera wowe warabibonye nawe wabyakiriye ute?
rero reka nkubwire muhumo ubu buzima nk'uko wabivugaga tugiye gushyingura nawe ahura n'ugiye gushyingira icyo bishatse kuvuga ni iki ubuzima buratandukanye bufite ups and downs bufite ibyiza n'ibibi bifite ibishimishije n'ibibabaje hari abantu baza ku gituro cyawe baje kureba ko wapfuye bya nyabyo hari n'abaza baje kurira kuko wapfuye yego ni ukuvuga ngo muri ubu buzima tubayemo biragoye ko umwana w'umuntu runaka yakakira ibintu byose uko biri tukabyakira rimwe twese biragoye ni ukuvuga rero Kinyoni twanavuga ngo rest in peace cyangwa se rest well mu buzima iriya noneho abantu benshi baravuga ngo urupfu iyo ruje ntago rurobanura nta nubwo rugira uwo rutwara n'uwo rudatwara ntago rugira uwo rusiga n'uwo rudasiga nta nubwo rugira abo rutoranya nyine ruraza rukica ntirunateguza kandi nta nubwo ruteguza Kinyoni aragiye ariko numvishije amakuru ko uyu musore yari afite umwihariko we ndetse n'impano nini cyane kandi ngari muri uyu muziki w'u Rwanda ariko igitangaje tubimenya ari uko apfuye nta nubwo rega ari ubwa mbere nta nubwo ari n'ubwa mbere ntabwo natinya kubivuga hari n'abandi benshi twagiye tumenya ari uko bapfuye kandi nta nubwo ari n'abahanzi nta nubwo ari no muri entertainment gusa no mu buzima busanzwe buri wese uyu munsi aravuka uyu munsi habaho kuvuka ubundi mu buzima bugira ibyiciro bitatu habaho kuvuka urumva harya ubwo gukura nabyo tuhita tubishyiramo no gupfa yes oya ubundi ni ukuvuka kubaho no gupfa yego hanyuma rero muri ubwo buzima izo steps zose uko ari eshatu zigomba kubaho uko waba uri kose waba uri muremure waba uri mugufi waba uri inzobe waba uri igikara uko waba uri kose izo steps eshatu zigomba kukubaho impamvu rero Kinyoni yarapfuye nibwo bwa mbere mbonye ibyamamare mu Rwanda bipostinga ngo uyu muntu ngo yanditse indirimbo runaka ngo uyu muntu ngo yakirenga agapariti mu ndirimbo ngo yankoreye ibingibi mu ndirimbo really niko kakantu bahoze bavuga ngo tujye dushima abantu bakiriho let me tell you uzi ko ushobora gushimira umuntu akiriho buriya uriya mutipe nkurikije abantu numvishe bavuga yandikiye indirimbo harimo Amy Bruce Melody The Band ngira ngo ni n'ibyamamare bikomeye hakabayeho impamvu yo kuvuga uturiya muntu mbere wenda kuko ntabwo umenya umuntu igihe azapfira ntabwo urupfu ruratungurana by the way uriya mutipe yaranarwaye they should done it before bakabaye barabikoze mbere usibye ko amakuru mfite wenda nkurikije ibyo nakurikiye byavuzwe ku kiriyo cye ni uko atarwaye igihe kirekire bumvisha atatse bari muri studio avuga ko kuko yakoranaga na Element hari indirimbo nyinshi yananditse by the way nkuko bivugaga ariko hari nizo tutazi hari nizo namwe mudukurikiye mwakunze ariko mutazi ko ari we wazanditse ariko ngo bagiye kumva umuntu atatse avuga ko arimo aribwa mu nda aribwa mu nda bagiye kwa muganga baragerageza ariko biranga amara ngo numva yaragize ikibazo ni ibintu byavugiwe ubwo bari kumushyingura birahari ntabwo ndi kumubeshyera gusa Imana imwakira ariko dukuremo isomo rimwe niba muhumuza muzi kamugeni warakoze kumbera inshuti nziza warakoze kumbereraho nuko rimwe na rimwe nayo tubivuze nabwo bagira ngo tugiye gupfa nzi ibintu njya niyandikira nko kuri stati nk'ikintu nkumva umuntu aramamagaye ngo wabaye iki nkibaza ikintu nabaye iki kanshobera ibintu mba na post ndende mukabyegereza umutima nigeze kubyuka rimwe I was like
ari ukuntu umuntu aba ari kwiyumva. Noneho ndangije ndavuga nti reka nkwereke ikintu ngiye gukora riri. Abantu bose nzi mu buzima bwanjye mfite amafoto yabo, kambashimire. utanshimiza we nta foto yawe nari mfite. mwari mugikomeza. Navugaga abantu bose mfite ifoto ndi kumwe nabo, yego, cyangwa imwe yonyine nkaba nyifite yawe. Ariko by the way, reka nanabivuge, umuntu wese uzi neza ko twahuye muri ubu buzima akagira ikintu ankorera cyiza, ndamushimiye. Kandi wankoreye ikibi nawe ndamushimiye, kuko yampaye isomo ryo gukomeza ubu buzima. amen. Yego, gusa kuba warankoreye ikibi ushobora kuba utazi impamvu wagikoze, ariko kwari ukugira ngo n'ubundi ume gukomera. Erega ntago ibirenge byakomera utabicishije mu mahwa. So wahora ucisha ibirenge mu byondo, ahantu hari udutwatsi tumeze neza, ibirenge bikazakomera gute? Bihora byorohereye, ariko ca mu mabuye. Mbere ugira ngo twize tukambara ibirenge, twabanje kwiga twambara ibirenge. Waba wajyanyeho nk'udusiriba kwishyura bakagukubita, waba wazikuyemo bamwe na bamwe. Rimwe na rimwe ngiye kangungire muhomo, uko najyaga njya ku ishuri nyine, ndi kuvuga kera tukiga za primaire, ntako baravuga bati rero none warashaje, amenya n'umukecuru. Kandi nawe ko mfite imyaka 15 ureze, ukuvuga ngo tukajyana kubera inkweto tutazimenyereye, twimenyereye kwambara ibirenge, ugataha zifite gutya mu ntoki, washyizemo umugozi wanuze wa kontoni. Kontoni murayumva, ariko kaga kanzu k'ubururu kabaga gafite udushumi duhambirwa inyuma cyane, ugashyiramo umushumi muri silipa, ukazihambirira aha ku rubavu, cyangwa ukazishyira gutya mu mugongo, ukamanuka uzifite, cyangwa bodaboda ukamanuka uzifite. Kandi mu by'ukuri ngo wagiye uzambaye, wajya mu rugo akavuga se ko wagiye wambaye inkweto ukabuje nazo wambaye ngo singizi. Ngambwira noneho mbwiye ko hari umwana washyira ikirenge cye muri ino minsi hasi, kari agaciyemo. Ariko nshuti yanjye, appreciate, shimira umuntu ukimubona, ntabwo uzigira azapfira. Hari abantu mufite ababyeyi bari mu cyaro, mama wawe cyangwa papa wawe cyangwa n'abavandimwe wenda ari bufite ababyeyi batakiriho, ariko byibura afata umwanzuro, ufata umwanya wawe. N'ubu icyo yaba yaragukoreye cyose, cyaba ari cyiza cyaba ari kibi, icyo ari cyo cyose yagukoreye cyagize ingaruka nziza mu buzima bwawe. Niyo mpamvu umeze gutyo, niyo mpamvu ugomba kumushimira. Ubu hari abantu bafite abavandimwe muhomo, icyumweru kigashira, ukwezi kugashira, amezi 2 agashira, batavugana kuri telefone, bakazavugana amubwira ngo tujye mu rugo kurya Noheli. Really? Se muzajya kurya Noheli muri Kigali, muri 3 4 5 ntimuvugana, nta noneho bamwe barebana n'amasitati nk'uko mba narahuye na muhumuza tutanaziranye, nawe agahora areba sitati zanjye. Ibyo bireza. Ariko noneho ngaho imagine murumuna wawe arapfuye cyangwa mukuru wawe, ujyanye mu modoka urahuruye, utajya unamuvugisha no kuri telefone ngo umubaze uko yaramutse. Umuvandimwe mama wawe agize ikibazo, ntunagiye no kumusura, ariko ngo yaba yapfuye, sanduku nziza ni uyijyamo. Bira bintu ntabwo baba babibona, roho iba yagiye, ntibaba bahari. My friend is, twige gushimira abantu bakiriho. Uriya mutipe Kinyoni si ubwo wari umumenye cyane, byibura avuzwe cyane kubera ko yapfuye. Yego. Hasi ukurikije indirimbo yanditse, za dokima zahitinze zariye hita, abantu bose bakazimenya bakazikunda, twakabaye tuba tumuzi. Ubu ngubu kanaka naniwe kujya kuri Instagram yakavuga ati dokima mwarayikunze ariko yanditswe na runaka. Hari abantu benshi hano mu Rwanda baririmba indirimbo bazi kuririmba batazi kwandika. Ni benshi zaho uko ari bo gusa barahari, baruzuye cyane. Abantu babandikira indirimbo ntabwo tuzabaseka. Uru ruganda ni nko kubaka inzu. Inzu hari usize ikibanza, hari ushyiraho amabati, hari ushyiraho irangi, hari ukora finisage, hari ushyiraho harya ni amapave.
kwa kundi bajya babanza bagashinga inkingi kugira ngo hari abazibikora kuriya hari abashyiraho umusenyi hari abaterura umusenyi hari abaponda umusenyi ni ukuvuga ngo iyi nzu uru ruganda turimo ubu buzima turimo ni inzu twubaka hari n'abazamu bayirinda none se ubu enjeniyeri yubatse inzu ntashimire bari abantu baba bafatanyije nawe kuyubaka kugira ngo ejo yakongera akamuhamagara akamubwira ati ngwino mfasha nanone twubake inzu akabyemera nawe twige gushimira abantu mu gihe tukibabona vuga uti dokima yaranditswe yaratwitse rwose niba uwo muntu waba waramwishyuye utaramwishyuye mufitanye ubucuti runaka nanamushyira kuri Instagram tumumenye natwe tuzamugane natwe twandikire wenda twebwe icyo gihe azaduca amafaranga n'ubwo mwebwe mwamwarabikoranye ari ubushuti nawe bumwungukire bimuteza imbere uru ruganda rubayemo abantu nyine bumva ko ari bo gusa bindyarya ntabwo ari bose ariko nushaka uvuge ko ari na bose abenshi kuko umubare munini n'ubundi n'uwo biba bindyarya dufite ahantu hano bakubwira rwose ni ukuri nawe ntabwo ngenda ninzi kumenya indyarya momo ariko ubu nanjye nahuye n'indyarya uzi ko umuntu akubwira se kakakwemeza uburyo ki poroje ayirimo neza muri kumwe ejo mugomba kuyikora mukayirangiza kandi nta gahunda afite ariko akabikubwira yishimye kandi anaseka ugahita ubona ari tayari cyane hari umutipe bamwita le type kuri Instagram akunda kuvuga ngo mva baba somoze ndamuzi umutipe yavuze ikintu mu gitondo ngiye nkunda kureba amavideo ye ariko mu gitondo yavuze ijambo mpita numva nibyo umutima utuye kure y'ururimi ibyo umuntu akubwira n'ibiri muri we ntabwo biba bisa nshobora kuza nkakubwira ngo ndagukunda mu mutima hijimye kubera inyungu ndi kugushakaho kubera icyo ndi kugushakaho namara kukibona no mu muco w'abanyarwanda rega biba ntabwo se urasuhuza umuntu uti mwaramutse ati yewe ati twaraye hano ubwo baburaye bavuga ati twaraye rwose twaramutse neza cyangwa ukabwira umuntu uti bite kandi yapfushije ati ni byiza umerewe ute ati ni sawa cyakora nanjye ndabigira nyine muri kamere ako nyine nibiri ngombwa kwihagararaho iyo byasohotse biba byandenze urumva muhomo ibyo byansohotse biba byarenze nugira amahirwe ukamenya ko rirababaye uzamenya ko byabaye too much hagiye guturika ikibombe hagiye gushya koko ariko nyine many times tuba dufite ibintu mu mutima tubitse kandi nta n'umuntu udafite igikomere ni ukuvuga rero nk'uko umutima utuye kure y'ururimi biragusaba imbaraga nyinshi kwiga umuntu ibaza ukuntu uriya musore apfuye tukaba tumenye ko izi indirimbo zatwitse zose ariyo wazanditse ntabyo twari tuzi reka tubwire abantu n'abahanzi yafashije abakoranye nabo abakoranye nawe nabonye iyo element afite agahinda kenshi birumvikana ari umuntu ahorana hafi ariko byibura niba yari afite n'umuryango muzirikane mukomeze mubane mukomeze rwose mumerane neza reka dusoze ikiganiro tuzasubire ubutaha n'abadukurikira bose gusa nyine abantu bakuremo isomo ko umuntu niba apfuye nta bindi no more niko navuga yego ni ukuvuga ngo icyo twakora twige gushimira abantu bakiriho kandi bizaba byiza nawe bizakunezeza uvuga uti umuntu uyu musore bita si ukumwamamariza ariko bamwita manzi secret memory the secret memory uyu musore akora ibintu bijyanye no gushimira abantu no kuvuga neza abantu uzamwegera nagufashe ukorera akantu keza nk'umubyeyi wawe umuvandimwe wawe noneho uwo muntu nanapfa azaba agiye neza uzi ko ushobora kumukorera akantu keza agasanga niko yari ategereje gusa kugira ngo anapfe mwakoze cyane gukurikirana Hobe Australia tubibutse ko
imbuga nkoranyambaga zacu muze kujyaho niba muri Australia zose mukore follow Facebook, mudukurikirane Instagram na YouTube. YouTube yo mukore subscribe muracyari kumwe nanjye MC Lilios ndetse na muhomu za Stizon ako kare nanjye menya nzitwe Stizo oya listizo hari n'abajya babivuga ni sitizo ariko njye byose nabyemera buri wese nuko bimworoheye kubivuga. Oya njye nashakaga iryanjye rihura n'iryawe kubigira ngo nyine tukumva ka Stizo ari ukuntu gafinyoyemo kuntu hakajyamo stise kiribwo ibaye. Okay, mwakoze cyane kudukurikirana mukomeze abantu mutuye muri Australia mukomeze mukurikirane radio Hobe FM 98 igice kimwe muri ku cyumweru na buri wa gatandatu saa 11 yego z'amanywa ku isaha yo muri Australia. Ahandi hose muri wenda mudahuje amasaha na Australia mushobora kugikurikira muciye kuri website ya Hobe Australia. Mwakoze cyane kudukurikirana turabakunda cyane. Ciao, we love you. Seso bakunda we muhomo. Nanjye ndabakunda. Okay, mwakoze cyane turabakunda.